umuntu mukuru uri gudutanga nk'abana ya umwana wanjye ari muri umwe munyamakuru muhoza bamuzi abaturage baramuzi hirya hino baramuzi umwana wanjye ntabwo wasinziriye inyuma yiwe none ikintu nongera nkabona mbona nawe tugombe kumenya imenyabumenyi ari abakecuru n'abana n'abasaza baze bose bumve impamyabumenyi ni umwana nareze afite iby'umweru ariko ntabwo ari wowe umubyaye igihe wamubyaye babarira nabyo byinjiremo dore isoko ryaremye urabonye isoko rirema ubone inyanya ziraza mbabarira intoryi ntabwo zizi noneho ni ukuvuga ngo nubwo tubwire kwa rwamugiri aho bigeze ko bimeze noneho umwana wanjye barimo baranyanga ibirunga n'amata noneho ni ukuvuga ngo umwana wanjye ni we ukurikiye ibyayo mayoga ntabwo byiza noneho nagira ngo ni umwana wanjye yari afite ibyumweru bibiri nyina ni jye wabaye nyina barangiza mu muryango bakavuga ngo ntabwo ngo ndi nyina urabyumva noneho nyuma yabyo jye nabayeho nabi oya ni mu birebemo ariko tereka tubaze uyu musore niba yagukunze kuko nabonye ari kugomeza gukoraho cyane ubundi yagukunze cyangwa yumvise ko mwenere kuko ari kugomeza gukoraho cyane niba ari uko yumvise ko ufite umwana niba ashaka kubyara uwa kabiri kuko yohani ni mo mvuga yohani wanjye mbona mvuga nanjye mfite wakubaza wamusubiza wavutse ku bwanjye cyangwa uwo mwana ni mu mundi yumva uwo muntu ni mu mundi uyu muntu bamukurinde rwose ni mu mwuka yatumye tutitangire dukomedi ngo batujyane uriya mwana mama ye ufite mikoro hano noneho nabyimbye reka noneho mbyimbye ntareze No!
yabaye Johani wangu. Yesu nongele. Johani wangu. Yesu murakoze cyane bakunzi ba General FTV Rwanda nkuko mwimenyere ma muri kumwe nanje MC Vensa Brownie mu kiganiro Promoting Talent hano tukaba turi mu karere ka Huye. Harya ni muri Gisagara. Karere na Kagisagara hano. Turi mu karere ka Gisagara. Bahuye n'umuntu ugomba kutwigisha kugira ngo tugombe kumenya imenyabumenyi ari abakecuru n'abana n'abasaza baze bose bumve impamyabumenyi. Bose nibaze bumve impamyabumenyi. Turashaka kugira ngo tujijuke tujye mu Rwanda rw'ejo. Turi muri bibiri na makumyabiri na rimwe. Ariko noneho nanjye nashaka kugira ngo nijuke hejuru y'abantu. Noneho ni ukuvuga ngo tugendane neza n'abana b'urubyiruko n'umwana uri kumwe nawe warareze imfubyi ntihakagire abantu babe bakakugora ufite umwana w'imfubyi noneho barangiza noneho uri kumva noneho barangiza bakaza bakagupfobya uri umubyeyi w'uwo mwana uwo mwana azaragwa nande barimo bagupfobya. Umva mbabarira genda ujye kogosha. Wowe mbabara ujye kogosha. Je byo mvuga ni mu kababaro kanjye. Niba Imana yagize gutya ikanyereka icyuma ikavuga ngo ariko ubundi ibintu yarashaka umva ntabwo ari cyo cyitegerezo cyanjye. Ntabwo ndi cyitegerezo cyawe ni wo mundinde uwo muntu ni mu mundinde uyu muntu bamukurinde rwose munyereka Yohani wanjye nge nareze nimumunyereka Yohani arimo arambwira gutyo aranyereka Yohani baramwambura uwo mfundi buri munsi agiye kuvoma akamwambura uwo mfundi yajya kuvoma akamwambura kabuni uko agiye kuvoma bakamwambura kabuni ejo bundi kuri 22 hari ku wa gatanu ujya kugura kandi kabuni nkazanye yarangije avuga ngo ubwo jyewe ngo nako kabuni nako nzakajya hanyuma noneho muri kamera twagiyemo tukuramo iyindi gitenge tubana neza noneho tujyemo neza urupfu rwanjye kugira ngo ngende urumva nareze umwana wanjye yitwa Yohani akaba yitwa Yohani Jean akaba afite se yitwa Majyambere. Mbese mukecuru hano yagiye he? Arahari. Arahari nuko katari hano ngo gafite imyaka 10 bugiramo hano. Meze ko hari uri kuvuga ngo bamugushakire. Ko hari uri kuvuga ngo bamugushakire wamusize he?
jewe kugira ngo ari mu rugo kugusubizamo uri muratubeshye umwana wanjye ari mu rugo umwana wanjye ari mu rugo oya naba kugira umuntu mukuru uri kudutanga nk'abantu ya umwana wanjye ari mu rugo n'umunyamakuru muhoza bamuzi abaturage baramuzi hirya hino baramuzi umwana wanjye ntiwasinziriye inyuma yiwe bitunyinya anagonye ndabaza none ikintu nongera nkavuga niko mukecuru atawa mu Yohana wawe yabaye Yohani wanjye Yesu nongere mbi Yohani Yohani wanjye ariko ntago ari wowe mubyaye sije wamubyaye oya babarira nabyo byinjiremo dore soko ryaremye urabonye soko riremo ubone inyanya ziraza mbabarira intoryi aho bigeze ko bimeze barangiza mu muryango bakavuga ngo ntabwo ngo ndi nyina urabyumva noneho nyuma yabaye nyuma yabyo ye nabayeho nabi oya nimo birebemo ariko se reka tubaze uyu musore niba yagukunze kuko nabonye ari kugomeza gukoraho cyane ubundi yagukunze cyangwa yumvise ko mwenere ariko
Bogari kugomeza gukoraho cyane niba ari uko yumvise ko ufite umwana niba ashaka kubyara wa kabiri. Kwayawane ni mamvuga. Eh. Yohane. Eh. Yohane. Eh. Jamona mko. Eh. Yes, murakoze cyane nkuko mubimenyereye ma muri kumwe nanjye mu Sivensa Brown mu kiganiro promoting talent kuri General Life TV Rwanda. Nkuko rero mubibona ko imbere ya kamera turafite umutumirwa, reka rero atangira twibwira atubwire n'icyo ashaka kugeza ku banyarwanda ndetse n'abadukurikira bari hanze yarwo. Watangira wibwira abadukurikiye uzamura ijwi. Okay, murakoze kuba umwanya wo kuganira namwe kuri ino televiziyo y'u Rwanda. Nitwa Nkurikiye Peter, ariko nyine ikintu njye nashaka kubagezaho ni ukugenda mvuga nyine yuko njyewe shaka nyine kwaka yuko ibyacu bya kabiri kagera hejuru kantu kaka Petit Comedian nyine mukajya mudukorera share na subscribe bijyanye undi mugateraho comment cyane mugaseka. Ya uradusekeje cyane, aturashaka ko urashaka kwaka barabucanisha ikibirite cyangwa n'umuriro w'amashanyarazi. Ubu ni njye ndashaka kwaka ku buryo ngera hejuru nanjye nyibona narazimye ubundi nkaka ku buryo n'umuriro wazaza ugenda njye mukana ko ndimo ndaka nyine mfite mudu yo kwaka. Uzima wazimye ute waka wari waratse gute? Ukuntu rero njye nzima nazimye urabona nyine ni ibintu by'ubukungu nyine by'ubukene nkatwe nk'abana ukuntu tuba tumeze. Ibintu by'ubukene ubundi kuri uko tuba tumeze rero urabona rero tubona ko turashaka kwaka natwe tukagira ku rwego rwo hejuru hejuru noneho ubundi natwe tukaba abantu bo hejuru. Yes, namwe murashaka kwaka mukagera ku rwego rwo hejuru ni muzaka gute nyine kwaka ushatse kuvuga nge ntago ndimo ndabasha kubyumva kwaka ushatse kuvuga ni umuriro w'amashanyarazi cyangwa ni ikibiriti bazabacanaho. Icyo nshaka cyo kuvuga ni ukumenyekana ku YouTube channel yacu Petit Comedian kagidukorera subscribe na share byose bikajyana ubundi mugateraho comment cyane mwe tugakomezanya ikiganiro turi kumwe. Iyo pati yose ko numva ururimi rw'amahanga kandi tukaba tutarumenyereye nk'abatumva ururimi rw'ikinyarwanda ubwo bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga nyine umukino nyine tuba twikina comedy y'abana nyine nkatwe nyine nkatwe tuba dushaka kuvuga. Urakoze cyane uti pati bishatse kuvuga imikino y'abana ni kubyemera. Ndagira ngo nyine natwe nyine natwe tuba dushaka gusetsa abantu nyine ni nk'urwenya tuba dushaka ku bantu kugira ngo abantu bose bajye bahora bishima natwe twake tugere hejuru. Mbese ubwo ni bwo busobanuro bw'ijambo pati? Ariko njye naba mbyumva nyine niko gusetsa ubundi abantu pati nyine ni ibintu by'imikino nk'abantu natwe nyine. None mujya gutegura iyo cano yanyu mukayita pati mwagendeye kuki mwari mufite iyihe ntego? Intego twebwe twari dufite twashakaga natwe kuzamuka kuko hari abo tujya twumva bajya babikora nabo bakazamuka bakagera ku rwego rwo hejuru twafashe nyine abantu amaniga yacu nyine arahari nayo turakora mu bundi wowo naza bijyamo inama nyine natwe turagenda turabikora nyine natwe turashaka komenti ubundi bigakomeza. Uti mwafashe ayo maniga yanyu muyafata mwaniganye mu ijosi cyangwa mufite ubundi buryo mwaniganye? Ukuntu rero twaniganye mutwebwe twayicaye rero turaganira hamwe dushyira ibitekerezo hamwe muranigana noneho turaganira nabyo kunigana nyine kandi uvuze ko ari amaniga yawe kunigana twebwe nyine ubwo ayo maniga nyine ni ishumi zanjye ubundi ni inshuti zanjye. Ni ishumi zawe nizi nkweto cyangwa nizo mu ipantaro? Nizo tugendana uko kandi ari ishumi zawe nizamvuga nyine zo mu Kinyarwanda nkatwe tutarabakira nyine kurya tutaba tuzi nyine Ikinyarwanda. Nawe si urumurara kumva ari imvugo z'abarara nawe urumurara? Ntabwo ndi umurara ahubwo njyewe ndashaka kuva ku burara nkajya ku busitare.
Nkajya hejuru nanjye ubundi nkaba. Meze uri kuva mu buraro ujya ku Westar. Nibyo nshaka nibyo ngamije nanjye ubure. Ubishumi zose ugiye kuzita se? Ntabwo nazita, izo mbizo twarakoranye kuva kera. Izishumi ntabwo nazita. Ntabwo wazita? Turi kumwe nyine ubungubu nyine, twese turashaka ubundi kuzamuka tukajya ku rwego rwo hejuru. Munigana n'ishumi mugira mute kugira ngo mukunde mwaka. Ntacyo bitwaye ubundi, twebwe icyo dushaka ni ukwaka naho ibindi byo n'ururimi rw'Ikinyarwanda mwese muraruzi. Ikinyarwanda ntabwo tukizi neza. Nese uwabafasha akazana amashara akabacana hejuru mukaka, hari icyo byaba bibatwaye? Ibyo ngibyo byaba bigitwaye, bikidutwaye, kuko bwa Westar twashakaga ntabwo twaba tukibugezeho. Kandi mushaka kwaka nyine? Turashaka kwaka tukagera nyine ku rwego rwo hejuru, duturutse ku rwego rwo hasi, tuvuye ku burara ubundi tuzamuka ku Westar. Ubu ngubu nk'ikintu uri gukora mu burara ni igiki? Ikintu ndi gukora mu burara, kuko urashaka kuva mu burara, ikintu urimo urakora mu burara ni igiki? Naba yenda nkora kuno mu burara no kwiri nyine ni kwirirwa ntembe, kuko muri karitsiye nyine ndeba maniga yanjye nyine twitoza utuntu n'utubutu. Ureba maniga yanjye? Abasitari banjye ndeba, abasitari banjye twitoza utuntu. Ubundi abasitari bacu twese dufite impano twese twihaye kandi dushaka ko izamuka. Uvuze akantu keza utabasitari, ubundi umusitari bivuze iki? Umusitari nyine ikintu bivuze nyine ni umuntu uba mwararirangwe kuva kera nyine ari umusitari wawe. Nta kintu ubundi yakwivamo mwagasa. Umusitari ni umuntu uba mwarareranwe? Umuntu mwariranwe nyine w'umusitari wawe nyine w'umutaramu nyine. None se wowe urashaka kwaka ngo bigende gute? Ntushaka kuba umusitari? Ukuntu nyine twebwe tubishaka, twe turashaka nyine kuba abasitari kuri YouTube channel yacu, tukamenyekana tukamamara ahantu hose bakatumenya, bakamenya ko Pati Comedian igomba kugera ku rwego rwo hejuru, ubundi natwe comments zikaba nyinshi. Namwe comments zikaba nyinshi, natwe bakatwibazaho cyane hano mu Rwanda hose no mu Rwanda. Urumva ushaka ko bakwibazaho? Ibyo nibyo byambere, ubundi umuntu aba akeneye muri iyi si. Urumva hari abavuga bati ngiye ndashaka kuzaba umusitari kugira ngo nimara gukura nzatereta icyana cyiza, cyangwa se nanjye abakobwa bankunde. Wewe wumva nk'urugero rwabo uzakunda ari nk'abangaye? Ubwo umusitari tuvuga ntabwo ari ibyo ngibyo byo gutereta, kuko turacyareba batanya n'ibintu twihaye. Umusitari kubwo tuvuga nyine ni ukwamara, tukareba ikiva mu busitari bwacu twihaye mu bintu n'ibi ngibi twagiyemo, tukareba wenda nk'inyungu twakuramo nk'abantu nyine twabitangiye tukiri batoya, tukareba ko tukuha basi natwe twazakura turi ku rwego rwo hejuru. Mubigiyemo se ntimubibone? Mubigiyemo ntimubibone? Bigiyemo nyine ntitubibone nyine, urumva ni kwa guhomba, ariko nabyo nyine urumva wowe tukaba tuzimye muri make. None se ubundi kuki wumvise ko ushobora kuza kuri General Life TV Rwanda kugira ngo uze kuvuga ibijyanye n'ubuzima bwawe? Ni iki cyaguteye kumva ko ushobora kuza kunyura, kuko sagahato twagusizemo warabisabye kugira ngo uzaze kuri General Life TV Rwanda uvuga uti nanjye ndumva mfite impano, turi mu kiganiro Promoting Talent. Ni iki cyagutumye wumva ko ushobora kuza hano kugira ngo utange ikiganiro? Murakoze. Ikintu cyabiteye njyewe nagira ngo nyine natwe nk'uku nguku nyine, kuko turimo turabona YouTube channel yacu n'ahantu iri kugera, turagira ngo nyine natwe mudufashe nk'abantu muzi ukuntu ibintu bigomba kugenda, natwe channel yacu igira icyo yabona. Mbese n'ubufasha mwari mukeneye? Ni ugushaka ubufasha dukeneye ubundi kuri ino YouTube channel yacu. Yesi bakunzi ba General Life TV Rwanda, rero mwabyumvise mwa muri kumwe nanjye MC Vincent Brown, nk'uko babivuze baravuze bati dufite channel yacu yitwa Pati Comedian. Pati rero mwabyumvise nubwo atabisobanuye neza, ariko pati ni nk'ikirori cyangwa se kwishima, kwishimisha muri makeya. Ubwo rero mwabyumvise ni ukwandika pati ya yindi y'ikirori PAYY, ubundi ugahita wandikaho Comedian, ugahita ukora subscribe, like na comment, mukabashyigikira nk'uko babikeneye, maze inzozi zabo zikabasha kuzamuka. Mwabyumvise rero ko gushya bakeneye atari ukubacanaho amashara cyangwa se cyangwa kubashyiraho umuriro w'amashanyarazi. Ni nk'iki wumva wasaba badukurikira kuri General Life TV Rwanda? Ikintu ngiye nasaba baba badukurikira ni ukujya baduteraho comment, bagakora na subscribe, amashare byose nyine tukajyana, ubundi twebwe turahari, turi abasitari nyine turi kumwe, kandi turacyakomeje. Rero bajye babateraho comment nyine na subscribe nyine natwe tubure, bajye babateraho comment na subscribe nyine, ni subscribe na comment nyine bajye babibateraho. Murumva mushaka kuba cano?
twebwe nyine ikintu dushaka twumva nyine dushaka yuko natwe cano yacu nyine yagira higera na bajye babibateraho murashaka kuba cano cyangwa murashaka kuba ikiganiro runaka murashaka kuba iki kugira ngo tujye kubateraho cyangwa ikiganiro nyine cyo kuri Patrick Media. Uyu mwana ati rwose ati turashaka kuba ikiganiro rero mwabyumvise. Murashaka kuba ikiganiro cyangwa murashaka ko bajya batera comment ku byo mwakoze? Twebwe nyine turashaka ko bazaba biteraho comment ku byo twakoze, ubundi tukaganira turi kumwe bakajya badukurikirana kuri YouTube channel. Hey, mwabyumvise rero, you are welcome to the General Life TV Rwanda. Thanks for watching and thanks for comments, subscribe, we are together. Reka rero mbashimiye cyane yuko mwa mwakoze umusanzu ukomeye kureba ibiganiro byacu tugenda tunyuzaho ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Karakagaruka rero mwari kumwe nanjye Musi Vincent Brown, ntimwibagirwe like na comment na subscribe kuri General Life TV Rwanda. Ciao.